Nitwa Bugingo Ndanga Patrick uzwi ku izina rya Pastor P nkaba ntunganya imiziki mu buryo bw'amajwi. Waba wifitemo impano karemano nko kuririmba, gushushanya, gukina amakinamico se cyangwa kumurika imideri ndetse n'ibindi byinshi. Ati Rwanda ubuhanzi ije kugufasha kurera izo mpano ndetse no kuzishyira ahagaragara. Ukeneye ibindi bisobanuro birambuye? Kurikirana gahunda ya Ati Rwanda ubuhanzi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Rubyiruko nshuti zanjye, amahirwe nk'aya ntaguca mu myanya y'intoki, wasanga aricyo gihe cyawe.